Mwiriwe bavandimwe, uyu munsi tugiye gusoma umugani ugira uti: "Umugabo mbwa aseka imbohe." Uyu ni umugani umwe muri myinshi yasizwe na Rugaju rwa Mutimbo. Uyu Rugaju rwa Mutimbo rero yari umugabo w'igihangange cyane ku ngoma ya Gahindiro ka Sentabyo ahasaga mu mwaka w'1800. Uyu mugabo rero yasize imigani myinshi cyane twagiye dusoma kandi tukinasoma. Rero ni muri urwo rwego tugiye gusoma n'uyu mugani nawo wamukomotseho. Turaje mu kanya turebe iby'uyu mugani. Niba uri mushya, turagusaba gukanda kuri subscribe aho hasi ukiyandikisha kugira ngo ujye umenya imigani yacu, uyimenyere igihe, ntuzayibwirwe n'abandi. Turaje turebe iby'uyu mugani. Umugabo mbwa aseka imbohe. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo babonye umuntu useka undi cyangwa akamushinyagurira ageze mu y'abagabo. Nibwo bagira bati: "Uriya ni umugabo mbwa kuko aseka uri mu magorwa," cyangwa se ni umugabo mbwa kuko aseka uboshye. Wakomotse kuri Rugaju rwa Mutimbo rero aboheye ku ibuye rya Muyumbu, aho ni Musambira muri Gitarama, ahagana mu mwaka w'1800. Rugaju yari umutoni wa Gahindiro by'akadasohoka, yaramutonesheje bitavugwa, ndetse yari n'umuvuguruza we, icyo ashatse cyose akakimuha, yewe akaba yanakivuga kigahinduka. Bukeye Gahindiro amaze gutanga, igihugu cyose kivuga ko yarozwe na Rugaju. Ibwami nabo barabyemera. Ubwo Gahindiro yatanze umuhungu we Rwogera wagombaga kumusimbura akiri umwana muto cyane. Ibwami bamaze kwemera ko Rugaju ari umugome, batinya kumufata ko bari bazi yuko afite amaboko ndetse batamutinyuka. Ubwo Rwogera yari atarimikwa. Igihe cyo kumwimika kigeze, abiru n'ibwami bahisha Rugaju. Bararaguza, inzuzi zerera ko Rwogera azimikirwa i Musambira ku ibuye rya Muyumbu. Ibwami bahubaka urugo rw'icyuzuriraho, ni ukuvuga bubatse urugo rwa hutihuti. Bajyanayo Rwogera baramwimika, bamwita Mutara uko byagombaga kuba. Rugaju amaze kubyumva biramurakaza, ajya ibwami kubaza icyatumye bamwimika bamuhishe. Agezeyo nyine aho ku ibuye rya Muyumba, baramuhangara, baramufata, baramuboha. Ni naho rero haturutse inkomoko ubwo uwo murwa bawise Gashirabwoba. Bawise Gashirabwoba ku mpamvu y'uko ariwo batinyukiyeho gufata Rugaju wari igihangange mu gihugu. Bamaze kumufata rero no kumwesura, bamwambitse ubusa, rubanda rurashika baramushinyagurira. Rugaju rero yari umugabo w'amashyengo, akagira amagambo asubiza abandi, akagira gutarama, akagira no kunenga. Nk'uko yari umuhanga w'amagambo rero, iryo bavuze ryose akaribasubirisha banenga. Bigeze ubwo umugabo Rufari rwa Nturo amutuka ati: "Cece kuri mbwa wa mbwa we, hari ubwo Gahindiro yagukunze ukamwitura kumuroga." Rugaju ati: "Icyazana ngo Semukanyazuke iyi ngo yimboshye yayisubizaho uwayimboshye." Ati: "Ese najyaga kumuroga ngo undi umwami azaza mpiki kindi atampaye?" Havamo undi mugabo wo muri rubanda rugufi, afata ikibando aramukubita. Rugaju arataka cyane. Uwo mugabo aramuseka ati: "Umva ngo kirataka." Rugaju aramureba ati: "Koko umugabo mbwa aseka imbohe." Ati: "Iyaba hari hambere mbambwiye ibwami bakakuboha, maze kuko wowe uri intwari bakakuboha ntutake." Avuze atyo, bamwe mu bari aho akantu kabazamo bararakara bati: "Kariya kagabo buriya kari mu maki." Basaba nyiramavugo kugatanga, arabyemera. Rugaju abonye ko bagashoreye ati: "Genda shahu, nibura ndasanga wamfatiye icumbi kuzimu." Ubwo ingoyi ikomeza kumurya, agumya gutaka. Bigeze aho iramurembya, iramugusha. Hakaba umuhungu rero wari umwegereye, agira impuhwe aramwegura. Rugaju aramubwira ati: "Nyegera ntujye kure ndagukiza." Rugaju rero yari yumvise ko abari aho bavuga ko ibye byagabanwe n'abantu benshi batandukanye, niko gushyira hejuru asa n'urangurura ijwi ati: "Noneho ibwami si ukugaba ni ugusaranganya." Ubwo bene Gahindiro nabo bari baje kumushungera, bamagize kumugera iruhande ati: "Muraho bana ba Semukanya." Baraseka ati: Mbese aho muzamenya guhaka nka so? Abana bati: "Twabuzwa n'iki ko ibye ari byo dufite?" Rugaju ati: "Ngaho cyo nimuhere kuri aka kana kagiye kwicirwa n'inzara mu rugo rwanyu, maze ndore." Uwo rero yavugaga ni wa muhungu wamugiriye impuhwe akamwegura. Nuko bene Gahindiro byo kumwishongoraho ngo bamwereke ko bishoboka, umwe ati: "Muhaye inka 50," undi ati: "Njye muhaye 100." Bungikiranya batyo batyo, bamuha inka undi amuha, barahetura. Migisha akira atyo, nyine ni wa muhungu weguye Rugaju. Nuko arakira rero, arakira biturutse kuri Rugaju na wa muhungu. Bikubuye, Rugaju aramubwira ati: "Urabeho shahu, uwapfuye akuruta niyageze ikuzimu arakuruta." Ubwo yamubwiraga ko ashoboye kumukiza kandi ari mu mazi abira, ari mu nzira zigana ikuzimu. Niyo nkomoko rero y'umugani baca bagira bati: "Uwapfuye akuruta niyageze ikuzimu arakuruta." Uyu nawo waturutse kuri Rugaju rwa Mutimbo, dore ko yari umuhanga w'imigani, akagira amagambo ari mu buhanga ndetse no gutebya. Nuko kubera ubuhangange bwe rero, nyuma y'urupfu rwe amagambo yose yagiye avuga rubanda bakajya bayasubiramo, bayavuga mu mvugo buri joro mu bitaramo ibwami ndetse n'ahandi, amwe aba inkomoko y'imigani acibwa hato na hato, ndetse tukaba turi no kuyisoma uyu munsi. Mu migani rero yagiye isigwa na Rugaju rwa Mutimbo harimo n'uyu mugani nyine twasomye ugira uti: "Umugabo mbwa aseka imbohe." Umugabo mbwa aseka imbohe bisobanuye guseka imbohe nyine, bisobanuye kuba igicucu. Umugabo mbwa bwe bikagira ubwenge buke. Ni ukuvuga ngo ni amagambo y'inyunge bashyize hamwe akavamo ijambo rimwe rigira riti: "Umugabo mbwa aseka imbohe." Naha ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twarebye ku mugani nk'uko twabibonye ugira uti: "Umugabo mbwa aseka imbohe." Ni umugani twasomye mu gitabo cy'Ibirari by'Insigamigani, igitabo cyanditswe na Minisiteri y'Uburezi. Naha rero ducumbikiye. Niba uri mushya turagusaba gukanda kuri subscribe aho hasi kugira ngo ujye umenya imigani yacu, uyimenyere igihe, utazayibwirwa n'abandi. Kandi niba wifuza umugani utwandikire muri comment utubwire umugani wifuza, hanyuma tuwushake tuzawugusomere tuwukugezeho. Mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha. Mana wemeraga ayisemuye mu ndimi, barayiharabitse ayitesha agaciro. Wakuri wakundaga guca mu ziko ntigushye, aje mpatse ibihugu turaceceka, turaceceka. Ati reka ibyanyu fata ibyanjye cyangwa urimbuke. Nararebye ndasesengura nihitiramo Rutuku yaje ambwira ngo icika turaguza, twize gatigisimu irushaho kudogera. Tsinda bakibwetere araguza mu bitabo by'imigani y'imahanga, abunzi iterabwoba insindira icyago.